bakora amakosa amashyamba bumva muri industry arimo nese ni gute umuntu abari kuri stage ukasuka mukura indirimbo zitarangiye ngo ndimo kubyina cyane ngeze neza ku muhanzi nyawe n'umuhanzi ubyina nago abanzi bose bazamera nka Knowless uhagara kuri stage akamera gutya cyangwa karimbashana ngo twese cyangwa nabandi nyine hari abanzi benshi cyane abanzi nyarwanda benshi niyo nico kintu abanyarwanda kenshi bakunda kuvuga ngo ngabahanzi ngo baje imbere ngo nakintu bamaze bazi imbere gusa bakivyo ngo bahanzi ngo baje imbere ngo nakintu bamaze bazi imbere gusa bakivyo ngo twese gutya je nago rikomeze nge nsho nimba nshoboye kubyina ngo nsho no kuririmba mba ngomba kubikora byose kuko ndabishoboye nago rero kuba mbishoboye batabishoboye bigomba kuba ko ngomba kugenda kuri formula yabo kuko ntaga abahanzi Ewa ndakeka noneho ndakeka noneho mubyeyi umbi bimudi bingi nibyo bita kuri meneramo muri terime nziza Ewa iba byita kuri meneramo gukubita utababarira cyangwa se ubundi terime nziza no kuri meneramo kabisa icyo bita kuri meneramo rwose ijisho karikanda mpaka urimenye cyangwa se kukura hamazimwe ejo bondi murabizanye nababwiye ibijyanye n'ibyo Marina yari yatangaje arasa kuri Knowless sibyo naye nayo batangarije murabyibuka twa naye nababwiye yuko uyu Marina yagiye ku mateleviziyo agiye atandukanye hano mu Rwanda avuga ko ubita Knowless butera Knowless umugore wa Kerema ishimwe ko uyu mukobwa ngo atazi performance ngo nago azi stage icyo bita stage ngo nagakiyumva we ngo yagiye imbere y'abantu icyakora nakindi ni nokuzamura amaboko ngo twese hamwe ngira ngo namwe murabyiyumviye sibyo murabyiyumviye nago twi Rwanda update to tugira ngo tukubeshye sibyo uyu mukobwa rero akara yarasebejo bita Knowless butera ngo yari imbere ya stage icyakora nokuvuga ngo twese hamwe ushaka kwibaza uti se kuki uyu uyu butera Knowless nta kintu yatangaje ako kanya gaceceka nibyo uyu munsi tugira ngo noneho tuze tukubwira uyu Marina cyangwa se Ingabire Debola uyu mukobwa n'agahinda kenshi yari yatewe no kuba ejo bundi ubwo bari Musanze muri Tour du Rwanda yarakuwe stage na Kina Music uwo n'umugabo wa Knowless agakurwaho byaramubabaje bituma ajya imbere y'inyamakuru bigiye bitandukanye n'amateleviziyo menshi asebya Kina Music n'agahinda kenshi nako byamubabaje byaje no kuba byarazamuye beef twavuga ko ni beef nini cyane hagati y'abantu bakobwa bombi ubwo ni hagati ya Knowless butera Knowless n'uwo bita uyu nguyu Marina cyangwa Singabire Debora uyu mukobwa rero mbere gato tubasubirira inyuma gato ubusanzwe yabanje kujya mu mabif no bita Charina Nina abo nabandi bakobwa bakuba twavuga ko bamaje kugira izina muri no East Africa tutatinya no kuvuga ko no muri Afrika baba bafite izina ko nabantu bagenda bakora ibintu bitandukanye murabazi n'abakobwa bafite amafaranga menshi no bakobwa bafite amafaranga menshi hano mu Rwanda ni bo bakobwa bagiye bagira achievement nyinshi muri kino gihugu cyacu nyuma kuvamo murabyibuka ko yaje none hari bwatangira gukora atangira gukora ama featuring menshi ajya atandukanye tuza kuvuga tuza twese kugenda tubona ko ni upcoming nyine ubona ko ifite future ni umukobwa ufite future muri no muzika hano mu Rwanda hanyuma rero ejo bundi haza kubamo ako kabazo bigaragara yuko bashaka kumushyira hasi bashaka gushyira uyu Marina hasi ndabyibuka ko nawe yavuze ko turaje mu kanya gato yatubashiremo indi video ngo uyu mukobwa we yaje avuga ati noneho Kina Music kuba inkoze biriya bakamukura kuri stage atararangiza ngo kuko yabyinnye nago byumvikana ngewe ejo bune navuze ati uyu mukobwa nago byari bikwiye kuba yakurwa kuri stage gusa nza kubona comment nyinshi mwebwe mugiye namwumbwira ngo ndi ku ruhande rwa Marina please reka tubiganireho noneho sibyo mwebwe murumva byari kugenda gute nta nakose yakoze murabizi hari ibintu tutemerera no mu Rwanda bitewe n'umuco wacu nta na kimwe yarengereye icyo yakoze ni ukubyina gusa kubyina ibintu bitanarenze cyane kubyina bisanzwe ashimisha abafana cyane ko mwana wabonaga ko bari baryohe wari ibintu byiza byari gutuma akurwa kuri stage indirimbo ze zitararangira anasebetse kuriya kuba umuntu ari kuri stage ahise akurwaho
ewana asuzuguye kuriya byari bikwiye umva ko kuburi hejuru utakifuza ko ndi muntu yaba hejuru uratekereza ko ari kina music yakwiciye stage yes of course nibo nyine ngina barambiye ngo ni kina music yatanze itegeko kugira ngo mve kuri stage bavuze ngo nimbe manutse ngo nyine ngo ndi kubyina cyane nago nimba abandi bahanzi bajya kuri stage akavuga ngo ngo amabako hejuru ngo twese gutse no nzi kuririmba ndacyari muto ufite imbaraga nzi kuririmba nzi kubyina nabikora byose kuse nagasuzugura nagasuzugura kwakuruma kumva kumanze bamukwiye kuri stage ibanze yo nkomeza bari kunkura ahubwo mu mutwe uri hasi bacuramishije iyo wanga kuva gusa nakoze neza nzi neza ko buri munsi wari uri hagi yarabibonye ntacyo nakoze kidasanzwe ahubwo kidasanzwe nuko ntandukanye nabandi bahanzi basanzwe babona ku ma stage baza akaririmba gusa akagenda atabyininye cyangwa ngo ashimishe abafana nikata nyine nizakata zo kumva ko kuba nyine kumva ko nta muhanzi usho kurusha wawe of course nikata what is performance performance ni kujya kuri stage ukentertaininga abantu bawe ntago byari bikwi ngewe ku ruhande rwanje sinzi ku ruhande rwanje ko mbyumva gusa nge nabonaga bidakwiye sibyo nge nabonaga bidakwiye kuba uyu Marina yakurwa kuri stage kuriya hanyuma comment nyinshi bibagena ati ngo wewe Rwanda update ngo uri ku ruhande ngo rwa Marina ngo Knowless ibintu byinshi ngo niwe wendereje ngo uyu nguyu ngo Marina arashaka kuzamukira kuri Knowless ngo avuga biriya ngiyewe navuze uko mbyumva sibyo navuze uko mbyumva nge nabonaga bidakwiye kuba uyu Marina yakurwa kuri stage kuriya n'umuhanzi tureke kuvuga ngo ni upcoming sibyo hari izina maje kubaka ntago akiri upcoming nkuko mu minsi yashize yarameza rimwe hari izina tumaze kumumenyaho Marina sibyo tumaje kumenya mu ndirimbo nyinshi zigeze zitandukanye yabizo ya featureize yabize wenyine ntago rero yakwiye kuba yasuzugurwa ngakurwe kuri stage kuri hanyuma nge namagambo yakoresheje sibyo suvuga ngo ndi ku ruhande rwa Knowless sibyo we afite uko agomba kuba ya managingamo abafana be arafite uburyo agomba kumanagingamo abafana be hanyuma na Knowless afite uburyo agomba kubigenzamo hanyuma rero ari nayo makuru ubone nshaka kubahereza nashango mbanyuriremo na Knowless nawe akaba ni zimwe muri radio hano mu Rwanda ni contact akaba bamuhamagaye kuri contact baramubaza ati se Knowless wowe Knowless Marina amaze iminsi agenda kuvuga ibi nibi nuzi gushimisha abafana ugi imbere y'abafana ukabura icyo ukora ukajya uvuga ngo tuzamura amaboko twese hamwe ati ese wowe urabivuga hiki ku magambo menshi yagiye atandukanye uyu Marina amaze iminsi akuvugaho Knowless ni kinyabupfura cyiza cye atuje yavuze ngo ntago nzi Marina guys twumvikana nuba ngo n'umuntu basangiye stage kenshi tureke izo kenshi za kera n'umuntu ejo bundi nta kimweru kirashira basangiye stage hari muri turu di Rwanda barasangiye n'umuntu bakoranye ibintu byinshi bye bitandukanye gusa kuhita ewa nubona ko nabitana mufasheho nge nago Marina munsi nuvuga ko ewa yajimije uwo bita Marina mu kinyabupfura nuvuga ngo Marina ndakeka nago turamenya andi makuru ari update gusa ndahamya ko uyu Marina asa naho yacitse intege ndahamya neza ko ashobora kuba asa nkaho yacitse intege nta kintu narindi jambo yakongera kurenzaho kuko nimba umuntu nka Knowless butera sibyo ni umuntu numustari turabizi yatwaye gumaguma n'ibindi byinshi gusa Marina nawe ni umuntu uri muri industry umaje kugaragaza ko afite ingufu kandi afite future tubibona gusa kuba uyu Knowless n'agasuzuguro yaza ati Marina nawe nzi ati nibyo byose muvuga nabyo nzi ari ibintu byagiye bivuga nuvuga ko yerekanye ko ibyo yeretse Marina ko abiciye amazi ibintu byose abiciye amazi abishize hasi cyane Knowless rero butera nyuma y'ibyo ngibyo amaje ati se Marina nago muzi Marina w'umuhanzi arahakara ati ngiye nago Marina muzi w'umuhanzi bita Marina nawe nzi ewana biratungurana urumva n'abanyamakuru babuze ibyo barenzaho ko abantu benshi twashaka kumenya se Knowless wowe bijyanye n'ibyo Marina amazi iminsi agenda kuvugaho wowe urabifata ute aduhereye action ye aranjye tugira yuko na Marina nzi ngiyewe nawe nzi yowana tubura n'icyo tuvuga tubura n'icyo turenzaho nguwo rero butera Knowless ni nko icyo bita kurangiza amazimwe uyu Marina ubusanzwe we akaba yari afite gahunda z'uko ngo agomba gushyira hanze wo bita butera Knowless
nta na kimwe asize yatangiye agenda avuga ibintu bitandukanye ngira ngo twabanza tukabashiramo nk'iyi nk'iyi record nduvuga ngo ni interview bari mamahera kuri TV1 mukabanza nange mukabyiyumvira yakoze icyo bita kuri meneramo nta muhe yarafite na namiyaga yashizemo nduvuga namiyaga yamushiriyemo yavuze byose nta na kimwe yikanga kandi we none aho Marina ubona ko afite umujinya cyane we avuga ibintu mu mazina yabyo naguce ku mpande Knowless we yagerageje kwerekana ko ibintu adashaka kubigira intambara abiturisha ariko harimo akantu buriya Marina nawe icyo nzi cyo ahari hose byamubabaje gusa uyu bita Knowless we yerekanye ko ibintu arabiturishije mu kinyabupfura gusa amubwiriyemo nyina namubwiriramo hanyuma uyu Marina wabaye asa nkaho atujeho gatoya gusa turazokomeza tugende tubakurikiranira amakuru ye yose uko yakabaye ese Marina arakomeza ashire hanze ibyo yatwemereye cyane ko yatwemereye ko ikitwa Knowless cyose niba ngo yatubwiye ko hari uko twebwe abafana ba Knowless cyangwa se abantu bagiye batandukanye tuzi Knowless hari uko tumufata Marina we aravuga ngo hari ukundi cyane ko ngo ni umunyeshari bamugiriye ishari tutatinya no kwivuga ko nimo umuntu akuye stage yari yashuhije abafana yabashyuhije cyari sawa agakurwa stage kuriya dushaka kuba twabifata ukundi kugiye gutandukanye uyu Marina rero ngo kubera amashyari bamufitiye ntibashaka zamuka ngo nawe agomba kuba yarwanira ishyaka rye imukurirwanira rero nawe ngo agomba kubanza agashyira hanze ubita gutera Knowless turacyategereje rero ngo tugende tumenya ese Marina aracyari harandi makuru dufitiye turagenda tubibagezaho gusa uyu Knowless akaba yasaga nkaho asa nkaho agi urugamba barushize hasi arushize hasi kabisa hanyuma rero nkuko mubizi Rwanda update amakuru yose tugomba kugenda tuyabagezaho tukagenda tukubwire ese Knowless reaction yagize ni iyihe nyuma yuko uyu Marina agiye amuvuga bijye bitandukanye ku ma televiziyo menshi ku binyamakuru byinshi rawo yavuze uyu nguyu Knowless natwe hano kuri Rwanda update aya makuru twe twayabagejejeho twagira tubagire se Knowless yaracecetse yaryumyeho yashubije iki hanyuma mukomeze kwicara amakuru yose muyafite na indi rundi Rwanda update amakuru yo ni menshi turayabafitiye mu kanya murabizi ko tuba duhari ni live nago tiyo tuhava hano kuri YouTube amakuru menshi aragenda kugeraho like subscribe na makuru yose wicare uyafite na wundi rero ni Rwanda update ni wa muhungu wanyu tunakubwira yuko muri immense iri imbere ino channel noneho tugiye gutangira kujya dukora icyo bita imiti tugiye gutangira kujya tukugezaho amakuru noneho utigeze ubona handi stay on this channel tugufite ibintu byinshi cyane bitandukanye muri future murakoze rero kandi twongeye kubashimira cyane aho mugiye muri mu bice bitandukanye twongeye no gushimira abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nkuko channel yacu igenda ibitwereka abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe baradukurikira cyane twongeye tugashimira abantu bari mu Burundi na abaturanyi bacu nabo bari mu bantu badukurikira cyane tubabwira ngo mwahisemo neza amakuru yose agiye atandukanye showbiz murabizi ko amakuru yose tuyabagezaho n'andi agiye atandukanye politiki yose hano kuri ino channel Rwanda update tugomba kugenda tukugezaho amakuru menshi icyo mugomba gukora ni ukuguma kuri ino channel kandi tukomeza no kubashimira gukomeza kubana natwe murakomanta muduha ibitekerezo biradushimisha cyane rero dukomeze rero ngo tunabasabe kujya mukomeza mudufasha ino channel ni yacu twese ni yanjye ni yawe icyo tugomba gufashanya ho ni ugufashanya muri byose ubonye amakuru wanatubwira nta kibazo biremewe hanyuma ufite n'igitekerezo cyandika muri comment ubona hari aho twitwara nabi mugomba kutubwira tukabihindura mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kubaka ino channel neza kandi amakuru yose agiye atandukanye dukomeze kuyabagezaho mukomeze rero mugire ibihe byiza kandi turabakunda cyane.